Ibyo byiza kumwese mukuri cye BTNTV uyu ni umwanya wo kumva ikinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe bafite umugabo mu karere ka Nyabihu baravuga ko bahura n'imbogamizi zirimo guhabwa akato ngo ndetse no guhezwa. Tugeraho ture tubamenye. Ikibazo nuko bitagera kuri bose. Ntabwo bigera kuri bose cyane ko hari nk'abakenera insimburangingo, inyunganirangingo, hari amagare se. Naho Nyabugogo imodoka ya Royal Express yacitse feri ubwo wari uyitwaye ngo yaragiye gushaka ubwiherero igonga abaturage batari bake. Ni Imana ihabaye n'abatware bacu kwa bakuru hano bari kuba bagendeye. Aho kubera Imana ishyizemo imbaraga zayo, Imana irokora ino gisida yarigiye. Mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi abagenzi bakubise umutaximen warubakiwe n'injoro ngo bamugire intere. Reka tubahe ikaze makuru yacu ku buryo burambuye. Mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnay w'inkuru mfatanyije na Ferdinand ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Mbibutsa ko aya makuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu rero ku buryo burambuye reka tuyahere ku kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC aho kuri wa kane tariki ya 17 Kanama cyabereye mu kangurambaga bwo gutanga amaraso Janvier Kamanzi. Ni kuri wa kane ishami ryo gutanga amaraso mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC begereye bamwe mu bikorera babasanze mu kazi aho bakorera mu gikorwa cyo gutanga amaraso ku bushake. Wadiri Chubana, umuyobozi wa Central Park, avuga ko gutanga amaraso ari igikorwa batekerejeho ngo bagire uruhare mu gutanga amaraso ku bayakeneye. Well, I was the first one to start to give example to my team members, but as you can see the room is full. We've been talking to our colleagues for the last period to try to explain. Ni njye wa mbere mu gutanga amaraso ngo ntange urugero ku itsinda ryose dukorana. Murabona ko n'abandi icyumba cyuzuye bari gutanga amaraso. Twabiganiriyeho tugerageza kubasobanurira ibyiza biri mu gutanga amaraso n'uko byafasha abantu b'ingeri zitandukanye ndetse n'ibitaro. Amaraso ashobora gukiza ubuzima, yafasha umuntu urembye uri mu bitaro. Iyo dukora igikorwa nk'iki, ni ukugaragaza ko twifatanyije n'Abanyarwanda muri rusange. Nizera yuko natwe dutanze urugero rwiza kubikorera n'abandi nabo bashobora kujya bifatanya n'abandi mu bikorwa nk'ibi. Bamwe mu batanze amaraso bemeza ko ari igikorwa cyo gutanga ubuzima. Yes, inshuro ya mbere ko hari wende ku myaka igenda ishira ugenda wumva uha agaciro ubuzima bitewe n'ibyo unyuramo ukumva ko ari ngombwa ko nawe utanga ubuzima. So iki gikorwa rero njye ngifata nk'ikintu cyo gutanga ubuzima. Aho ubuzima bwari bugiye gutakara, aya maraso ndabizi neza icyo babashakira. Tuzi ko haba impanuka ku muhanda, tuzi ko abagore babyara batakaza amaraso kenshi. So iyo ku giti cyanjye numva ari ugutanga ubuzima, bwa buzima bwari bugiye gutakara akaba abonye ikimusova. Iyo ufite ikintu cyo guha umuntu agaciro, ni cyo kintu cya mbere gituma ushobora kwitekereza gukora igikorwa nk'iki ngiki. Abantu rero bahinduye imyumvire kumva ko kwa muganga hari imbabare zifite ikibazo cyo kubura amaraso, wagatekereje ukishyira mu mwanya w'uwo muntu ukavuga uti nanjye biramutse bimbayeho. Twasobanurira impamvu amaraso bayabika amagurupe usanga uburyo butandukanye. So ndamutse mbuze umpa amaraso byagenda bite? Rero ni byiza ko bayafata bakayabika, iki ni kibi biri ngombwa bakahereza abayakeneye. Ni ukuri igikorwa cyiza kandi nshishikariza buri wese yuko yagira umutima wo gutanga. Gutanga amaraso kuri jye numva ari igikorwa cyiza kuko iki gihe ni igikorwa gihe natangiye kuva muri 2016 nkiga muri secondaire. Rero na n'ubu nkaba numva ari ikintu cyiza buri muntu wese yagakoze kuko amaraso twese turayakenera. Aka kanya nshobora kuba ndi kuyatanga ejo nkayakenera. Kuko nk'ubu nari maze imyaka 2 narahagaze kuyatanga kubera yuko ntabonaga uburyo natanga mu buryo bworoshye. Nawe urumva gufata umwanya ukajya gushaka aho utanga amaraso kandi hari n'akandi kazi uri bukore ntabwo ari ibintu byoroshye. Ariko ujya badusanze nk'aha muri kampani biba ari ibintu byiza kuyatanga biba byoroshye. Muyombo Thomas, umuyobozi w'ishami rishinzwe gutanga amaraso mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, yavuze ko intumbero iriho bifuza ko bakongera imibare y'abatanga amaraso ku buryo buhoraho. Ikaba ari ihuriro ry'abantu bishyira bahize gutanga ishuri 25 mu gihe cy'imyaka 7 n'igice. Ni ukuvuga ngo ni abantu bazajya batanga 4 mu mwaka mu gihe cy'imyaka 7 n'igice ikurikiyeho,
ku buryo yuzura bamaze gutanga ishuro 25. Ahanini rero abantu dutekereza ko bakwiriye kujya muri icyo cyiciro cyangwa nabo dufite, kuko ngo tumaze kugira abantu basaga 500 hirya no hino mu gihugu bari muri icyo cyiciro, ariko tugamije kongera umubare ku byo tugera nko ku 5000 byibuze mu myaka 2 iri imbere bayatanga mu buryo buhoraho. Icyo tugamije ni kugira ngo umuntu utanga amaraso akabikora mu myaka 7 n'igice biba byamaze kuba umuco, bihite biba ubuzima bwe bwa burundu, kuko umuntu ubundi ahagarika gutanga amaraso yuje imyaka 60 cyangwa 65 igihe yaba atarayatanga. Icyo gihe rero bizadufasha mu bukangurambaga, bizatuma abantu n'ubundi batubera nk'abambasaderi, ariko no kuba ufite abantu 5000 bashobora gutanga 4 mu mwaka ni 20,000. Izo ni inite zaba ziyongereye ku zo n'ubundi dusanzwe tubona mu mwaka. Nicyo cyatwihamagariye, kiratubwira kiti dufite abakozi benshi b'urubyiruko, turifuza yuko mwazaza mukabafatira amaraso. Ngira ngo mbonereho nkangurire n'ibindi bigo, kuko niba ufite abakozi 10, 20, 30 mwiriranwe umunsi wose kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru, n'ahandi hantu batangira amaraso hatari aho bakorera. Ubwo rero bose bagiye bakora ibikorwa nk'ibingibi byatuma tubasha kubona abatanga amaraso benshi kandi tutabangamiye imirimo yabo bakora. Muri gahunda yo gutanga amaraso, umuyobozi w'ishami ryo gutanga amaraso yakomeje avuga ko buri mwaka bakira inite zigera ku 80,000 hagendewe ku bipimo by'umwaka ushize. U Rwanda rugeze ku gipimo cya 97.7 mu kwihaza ku maraso. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Hari abaturage batuye ahazwi nk'Inyarushishi mu karere ka Rusizi bakoraho ibirometero birenga 20 bajya kwivuza, aho bavuga ko bamaze imyaka isaga 3 ngo poste de santé yari ibegereye ifunzwe. Akimana Ernest. Aba baturage bavuga ko bava mu kagari ka Ryamuhirwa bakajya kwivuriza mu kagari ka Mataba ari ikigo cyangwa ngo giherereye, ni urugendo rurenga ibirometero 20 bagenda amasaha arengani n'amaguru. Aba baturage bavuga ko hafi bajya kwivuriza ari mu murenge wa Giheke, nyamara ngo bari begerejwe ivuriro rizwi nka poste de sante, ubu ngo rirafunze, umurwayi arembera mu rugo cyangwa baburayo bacira nayo bamira bagakoresha imiti gakondo. Yambwiye ko imbogamizi zituruka kuri mitiweli. Igikora icyo yari dufashije ni uko yaduhaga yatworohereza urugendo twakoraga tujya kwifuza kure za Giheke miriya ku kadashya na za Gihundwe gutyo. Umwaka ugiye gushira ni ukujya Giheke hari isaha, ariko isaha ni ku muntu ushoboye kugenda muzima. None se ko uwo muganga yarashoboye kudoda ibikomere no kubivura mu buryo bwose bushoboka. Ubwa poste de sante twivurizaho umuntu yagira ikibazo yarwara akagenda kwivuza, ariko nta mituweli twakoranaga nayo. Noneho rero kugeza ubu ngubu poste de sante ntikora. Icyifuzo cyabo ni uko ivuriro rito ryafungurwa bakabona aho bazajya bajya kwivuriza bugufi. Icyifuzo cyanjye nifuza ko bibaye byashoboka twabona abantu badufasha iriya poste de sante kongera igakora. Ariko icyifuzo cyacu twifuza yuko poste de sante bayihuza na mituweli tukabasha kwivuza nyine. Twebwe ubu ngubu tuva ahangaha tukajya kwivuriza Igihundwe, tukajya kwivuriza Giheke, ni ukuvuga ngo niyo umuntu ahuye n'ikibazo nijoro bisaba gutega kugenda ijoro ryose, mu gihe yuko twavaga ahangaha kubera ko ntiha twegereye kwivuza bisanzwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkungwa Habimana Emmanuel avuga ko babonye rwiyemezamirimo, cyakora ngo hari ibyangombwa bacyuzuza na RSSB ku buryo abaturage bazajya bivuriza kuri mitiweli. Nibyo iriya poste de sante yarubatswe kandi yubatswe hari ikenewe, kandi yubatse ku nkunga y'umushinga w'Abafaransa kwa IMF. Abaturage kuko bari bayinyoteye, kuko umuturage Ryamuhirwa niteye ko ajya kwivuriza kuri centre de sante y'umurenge w'Inkungu bimusaba nibura gukora ibirometero bigeze muri 20, kuko kuva kuri centre de sante ugera kuri poste de sante ni ibirometero 10. Umuturage kugenda no kugaruka n'imihanda uko mwayibonye ni imihanda imeze nabi, umumotari yamujyanye amwishyuza amafaranga menshi, byabaye ngombwa rero ko hari haba hatekezwa kubakwa poste de sante. Ariko amategeko ya poste de sante hari rwiyemezamirimo wayitsindiye,
ariko akaba ari kumwe mu nkokora yuko RSSB itamuha uburenganzira bwo kuvura abaturage kuri mituweli kandi abaturage benshi batuye hariya nabivuza kuri mituweli nubundi baracyavunika baracyakora rwa rugendo kuko iyo poste de santé sa nkaho idakora ntabwo iri kubavuza nta nubwo iri gukorana na mituweli ariko dosiye zisabwa rwiyemezamirimo yarazujuje twarazisumbye dusanga zujuje ibisabwa ahubwo tukatwikorera ubuvugizi muri RSSB kugira ngo bamusubize vuba kugira ngo abaturage babone ubuvuzi. Minisiteri y'ubuzima ivuga ko muri ubu mu Rwanda hari amavuriro y'ibanze arenga 1,157 yo ku rwego rwa mbere n'amavuriro 21 ku rwego rwa kabiri atanga ubuvuzi bw'amenyo, ubw'amaso no kubyaza. Akimana Ernest, BTN TV, Inyarushishi mu karere ka Rusizi. Kama kurejesha kumirizi mu karere ka Nyabihu kuri bamwe mu bafite ubumuga bavuga ko bahura n'imbogamizi zirimo guhabwa akato ndetse no guhezwa aho basaba inzego bireba kuba nabo bafashwa bagafumera nk'abandi. Gasto irembere iyo ganiriye na bamwe mu bantu bafite ubumuga mu karere ka Nyabihu bavuga ko nubwo hari imiryango ishinzwe kubareberera ndetse no kubakorera ubuvugizi gusa ngo kugeza ubu hari bamwe mu bantu bafite ubumuga batazi iyo miryango kubera ko itabagereho uko bikwiye bigatuma benshi muri bo cyane cyane abatuye mu bice by'icyaro kuri ubu bagihura n'ibibazo birimo guhezwa no guhabwa akato kandi iyo miryango ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta bakagombye kubegera mu rwego rwo kubafasha kwiteza imbere no kugira uburenganzira busesuye. Kumva ko ifasha abafite ubumuga ikabakora ubuvugizi ariko tukabyumva mu bitangazamakuru ariko mu cyaro ntabwo igitugeraho. Iyo miryango yije ikamanuka ikagera mu cyaro ikabasha gusobanura abafite ubumuga uburenganzira bwabo ubwo bityo na babandi baheranwe mu byaro bakagaragara bagakorerwa ubuvugizi ariko nabo bagaragaye ntabwo bari batugeraho ture tubamenye. Ikibazo ni uko bitagera kuri bose, ntabwo bigera kuri bose cyane ko hari nk'abakenera insimburangingo, inyunganirangingo, hari amagare se. Aba bantu bafite ubumuga bo mu karere ka Nyabihu kandi baranavuga ko kugeza ubu hari abagihura n'akato ndetse n'ihezwa haba mu miryango bavukamo ndetse no muri serivisi zimwe na zimwe. Turavuga wenda nko hano mu bwarimu, urabona mu bwarimu ndumva abantu bafite ubumuga kenshi usanga ntago bakunda kubemerera. Usanga no mu ishuri hari abana bari kuva mu ishuri kubera ko abandi bana baba bababona ukundi ya magambo babavuzeho agatuma bahunga ishuri agahitamo kwibera mu cyaro bisanzwe. Ikifuzo cy'aba bantu bafite ubumuga bo mu karere ka Nyabihu barasaba ko imiryango ishinzwe kubareberera ndetse no kubakorera ubuvugizi yabegera uko bikwiye ikamenya ubuzima babayemo kugira ngo ibone aho ihera ibakorera ubuvugizi. Ikindi kandi n'ubuyobozi bwite bwa leta nabwo ngo bukagerageza kubafasha no kubitaho hakurikijwe iby'ingenzi baba bakeneye. Icyo dusaba ni uko iyo muryango yajya imanuka ikagera no mu cyaro kari abafite ubumuga bari mu cyaro kuko hari benshi bakiri mu mago batanagaragara benshi ntibaba bazi n'uburenganzira bwabo. Iyo miryango numva yabegera ikamanuka mu cyaro mbese nabo bakakorerwa ubuvugizi niba hari n'inkunga ibonetse ikagera hasi mu byaro kuko niho hari abafite ubumuga benshi kandi bafite ibibazo byinshi bitandukanye. Icyifuzo cyacu ni uko batugeraho natwe bakareba induza imbogamizi dufite. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Simpenzwe Pascal yavuze ko bagiye gukomeza kwegera abantu bafite ubumuga bo muri aka karere no kongera imbaraga mu bukangurambaga hagamijwe kumvikanisha no gushimangira uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga. Umuyobozi icyo dukora tunashimira n'ubuyobozi bw'ukuru bw'igihugu cyacu amategeko yashyizweho ndetse n'inzego zireberera abafite ubumuga. Ibyo byose rero ndetse n'ubukangurambaga dukora nk'abayobozi biradufasha kugira ngo tugaragaze yuko umuntu ufite ubumuga ari umuntu nk'abandi kandi agomba gufashwa no kwitabwa mu buryo bumwe n'ubw'abandi baturage. Ku ruhande rw'ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda NIDOR twavuganye na Twagirimana Eugene ushinzwe ubushakashatsi ndetse n'ubuvugizi maze avuga ko mu rwego rwo gukorera ubuvugizi abantu bafite ubumuga bagerageza kugera hirya no hino mu gihugu bagamije kureba ibibazo abantu bafite ubumuga bafite kugira ngo bikorerwe ubuvugizi mu buyobozi. Ubundi twebwe nka NIDOR nk'ihuriro ry'imiryango hari imiryango igize NIDOR yagombye kuba ifata iya mbere wenda mu kugera mu turere bitewe n'icyiciro gitandukanye ihagarariye ariko nayo ifite inshingano zo kureba
no gukusanya amakuru hari igihe turiya tukavuga tuti aya makuru dushaka twareba akarere kanaka muri buri ntara ku buryo duha ishusho y'ibibazo uko bihagaze. Byashoboka rero ko ushobora kuvuga uti nageze na Nyabihu ugasanga wenda amakuru tugeze gushaka ku kibazo runaka wenda Nyabihu nitwayigezemo, twebwe tumenye ahakiri ibibazo bya kato tuba dukeneye kumenya kugira amakuru. Icyo twihutira ni ukumenya ayo makuru kugira ngo tukiganire n'inzego zibishinzwe habashe kuboneka igisubizo. Mu rwego rwo guteza imbere ubuzima, imibereho ndetse n'uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga, hari amasezerano mpuzamahanga atandukanye u Rwanda rwagiye rushyiraho umukono agamije kurengera no kwita ku bantu bafite ubumuga kugira ngo bose babone amahirwe angana ndetse n'uburenganzira bungana. Gusa kugeza ubu hirya no hino mu gihugu haracyumvikana bamwe bafite ubumuga bagihanganye n'ibibazo bitandukanye by'ubuzima, imibereho ndetse no kutabona uburenganzira. Byumvikana ko inzego zibishinzwe zigomba gukomeza gushyiramo imbaraga. Gasto Nirembere, BTN TV. Naho mu karere ka Gasabo mu kagari ka Ruhango, umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko yasanzwe mu nzu yitabye Imana, ngo aho bivugwa ko yari amaze iminsi arwaye. Ndahiro Valence Papi. Amakuru y'urupfu rw'uyu muturage warutuye mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo waruzwi ku mazina ya Bebe, ngo yari asanzwe atunzwe n'akazi ko gushakisha nk'abandi bose mu mujyi wa Kigali. Aho bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko baje kumenya amakuru y'urupfu rwe ku isaha 5 z'amanywa kuri uyu wa kane tariki 17, asanzwe mu nzu yari asanzwe abamo yavuye kuri iyi si ya Rurembo. Buriya wendeye tuza kumenya ko yararwaye, ariko nahari abamubwiye ko agomba kujya kwa muganga, gusa akabazo kari karimo numvise ngo yari mituweli, ariko ngo ejo yari yagiye kugura imiti iyo yari ndumva ubwo yari yayinyweye. Urupfu rwa nyakwigendera uwo bita Bebe rero umwe yabaga ari iwe n'undi ari iwe, nta nabi ye, nta n'umujinya, nk'uko abandi bahagaze ku muryango bagahengereza nanjye nahengereje. Noneho mbona arasa n'uwicaye aregamye, noneho ndavuga se buri uriya muntu murabona wenda atakizana kuko abati yapfuye ariko mu busanzwe ngo yari asanzwe arwaye ya ndwara bita ngo igituntu. Anywa imiti, noneho amaze kunywa imiti, ya miti urumva rero abantu bakunda inzoga ubwo cyarongeye kirashibuka kirongera kiramugarukira, ntiyahitaho ngo ajye mu banyabuzima bamukurikirane. Ubwo rero kigeze ubwo kimwishe. Uwakodeshaga nyakwigendera mu ijwi rye avuga ko yamuherukaga kuri uyu wa gatatu dusoje tariki 16, ariko kabona yari afite intege nke z'uburwayi. Namuvugishije hanyuma aravuga umuze se urumva uri koroherwa, arambwira mbengo ndumva ngo ndi koroherwa ngo ndumva ngo imitariki nari bumare byanumve nanjye cyane. Amakuru atangwa n'abaturage avuga ko nyakwigendera asize abana babiri n'umugore ngo batari basanzwe babana, ngo kuko umugore n'abana babaga mu murenge wa Mageragere wakibera muri uyu murenge wa Gisozi. Ubwo twakubukaga muri aka kagari ka Musezero, polisi yari imaze gutwara umurambo wa nyakwigendera mu buruhukiro bw'ibitaro bya polisi Kacyiru kugira ngo hanakorwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema. BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi. Naho bamwe mu babyeyi biganjemo mu murenge wa Rugarama baragaragaza ko bahangayikishijwe na mu banyeshuri bo mu karere ka Gatsibo bari gushorwa mu mirimo ivunanye muri ibi bihe by'ikiruhuko. Muyange Jean Baptiste. Aba babyeyi bari kugaruka kuri imwe mu mirimo y'imbaraga babona iri gukoreshwa abana by'umwihariko muri ibi bihe by'ibiruhuko. Ariko abana bacu nyine barataraye, bagiye mu mirimo idashobotse y'amatafari, bagiye mu gushaka ibyo bisheke mu bucuruzi, bashobora kuba abana kwandurura mu rugo, bagiye mu bwatsi kwahira ubwatsi bwo kwenga bagurisha, bashobora no kuba bagera n'ahantu bakaba bakwandurura ikintu bakiba kubera kubura amafaranga. Gusa nanone ngo hari bamwe mu bana usanga batacyumvira ababyeyi babo, aho usanga bishora muri iyi mirimo ivunanye nyamara n'ababyeyi babo batazi igihe bayishoreyemo. Umwana uramubwira ati wa mwana we wenda ubyuka ujye kuvoma, kurumva kuvoma kubwira umwana ngo ujya kuvoma ntabwo ari ikibazo, bitewe n'urugero agezemo nk'uyu mwana umuhaye idomoro ati jya kuvoma ntabwo uba umuvunishije. Nuva kuvoma wicare mu rugo
wenda ukarabu urasanga natetse ndo umubyeyi wawe urye nurangiza uruhuke usubire mu masomo ariko umwana yubimubwiye ntaga byumva ahubwo wa mwana ugasanga kurushira igitugu ati ngiye ngiye gushaka amafaranga ngiye gurangura ibyo bisheke wamubwira ukabona ntaga umwana ari kubyumva ubwo rero abana b'iki gihe nabo dushyiramo ingufu ku buryo bwo kubigisha ariko nabo ntago bumva iyo umwana rero umubwiye ukabona ashaka kwikananura usamu nkumubwiye gake ngo urebe ko watwaza gake abana b'iki gihe ni ugutwaza gake kugira ngo urebe ko bajya mu murongo mu kurinda aba bana bari mu biruhuko aba babyeyi ngo babona hari igishobora gukorwa dusabye nk'ubuyobozi kubahuriza hamwe mu mikino nko mu kibuga ugasanga wenda byabahuza bigatuma amasaha aba makeya bakaza mu rugo baje mu mirimo ntibatarare ngo bajye mu yindi mirimo bajye babe banakwiba umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarama Gisagara Edite agaragaza ko nubwo iki kibazo batarakibona ariko ngo kurinda umwana imirimo ivunanye ari uruhare rwa buri wese kuba hari abana bakoreshwa imirimo ivunanye byo nta bihari naho byagaragara hose tugomba kubirwanya twivuye inyuma kuko muri ibi bihe by'ibiruhuko hateguwe ubukangurambaga butandukanye ikindi dufite bwo kwita ku mwana no kumurengera icya kabiri ni uko hari amakrede y'urubyiruko muri buri mudugudu ayo makrede niho urubyiruko ruhurira abana b'abana bose bakaba ari bo baganiriza ariko muri bimwe tugomba kwitaho mu kwita ku mwana no kumurengera kumukoresha imirimo ivunanye wese uwayimukoresha wese yabihanirwa ahubwo nawo twabibonaho wese yabibazo cyane ko n'ababyeyi tubasaba uruhare rwabo hari kuba dufite inshingano umubyeyi afite inshingano zo kwita ku mwana we umuturanyi afite inshingano zo kwita ku mwana we yewe n'ubuyobozi bwite bwa leta ariko turasaba ababyeyi bose aho bava bakagera kugira uruhare mu kwita ku bana babo kugira ngo n'undi wese niyo yaza ariko n'umubyeyi yabanje kugaragaza uruhare rwe kuko niba umubyeyi ashobora kujya mu rugo akaryama cyangwa agatuza ataza aho umwana ari ibyo ubwabyo ari wa mubyeyi wari amaze guta inshingano ze tubasaba ko buri wese aba ijisho rya mugenzi bagahita badutungira agatoki uwo mwanya tugahita dukurikirana abo bantu barimo kubakoresha imirimo ivunanye kuko ntabwo byemewe habe na mba umwana agomba kuba ari mu rugo umwana agomba gukora imirimo yo mu rugo isanzwe umwana agomba kwitabwaho kugira ngo azanasubire ku ishuri ubukene bugaragara muri imwe mu miryango ni bimwe mu bituma abo bana bakomeza kugaragara muri iyi mirimo ivunanye dore ko na bamwe mu bakora iyi mirimo twaganiriye nabo inyuma ya kamera babiduhamirije ndetse bakatubwira ko akenshi na kenshi bishora muri iyi mirimo kugira ngo babashe kuba bakwigurira icyo badahabwa n'ababyeyi babo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo imodoka ya Royal Express ifite ibirango bya RAF 529 J yacitse feri ubwo ngo uwari uyitwaye yaragiye gushaka ubwiherero igonga abaturage batari bake aho bamwe banakomeretse Remy Ngabonziza nahagana isa saba z'amanywa zo kuri uyu wa kane nibwo mu kigo gisanzwe gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo imodoka ya sosiyete isanzwe itwara abagenzi mu mujyi wa Kigali ya Royal Express ifite ibirango bya RAF 529 J umushoferi wari uyitwaye yaje kuyivamo agiye gushaka ubwiherero bikaza kurangira igonze bamwe mu baturage bari baraho ababonye impanuka umva uko babidutangarije rero nanjye nari ndimo hano muri Nyabugogo ndakora mbona imodoka iramanutse mu kumanuka mbone kubera Imana ihagaze hariya kimara guhagarara nzamutse nza kureba uko bibaye mbona mu mwenda uri munsi y'imodoka nzamuka njya kuwukuramo mbona hari umumotari yahise ita agwa inyuma njya kumutora maze kumutora umumotari ahise ambwira ati telefoni yanjye ndwanye njya gukuramo telefoni hehe munsi y'imodoka ndayimuha nyimara kuyimuha mbona ashaka kwitura hasi imodoka yamanukaga yiruka pe ubwo ni nk'Imana yihagaritse n'abakorodoniye bari hano nabo babapfuye ariko ni ukubera ikintu kubera yamana noneho jyewe ikintu nkoze misefata wa mumotari uko nabonaga ashaka kwitura hasi ndamufata maze kumufata ndamuzamura mujyana ruguru mushyira hamwe n'abandi ariko na telefoni iwe nayimuhaye nyine ni Imana ihabaye n'abatware bacu ko bakora hano bari kuba bagendeye aho kubera Imana ishyizemo imbaraga zayo Imana
irokorinaga sida yarigiye korido hagaze ahanga imodoka kundi paritsari abantu bavamo umushoferi yashyiramo feri ya agiye kunyara mano tubona imodoka yirikuye ahubwo amparisa giye kunyara ahubwo kwibitisha abantu kwa kundi imana irindira abantu cyangwa igihe cy'umuntu kitari cyaje nibyo ngibyo tubonye nta bindi bakomeza bagaragaza ko icyateye impanuka ari ubujiji bw'umushoferi wari utwaye iyi modoka umushoferi turahuriye hano arambwira ngo sistemu firiyamo ngo nza kwihagarika ngo nta kindi kibazo kibayeho ndavuga ati simbizi umushoferi ahitaza agera gute akuramo areba kuri firiyamo nimba imeze neza yongera asubizamo firiyamo ariko urebye ko yashyizemo feriyamu yongera yikuramo ari ubujiji bw'umushoferi kuko nimba umushoferi amaze gushyiramo feriyamu agomba kumenya ati feriyamu igezemo cyangwa ntabwo igezemo agomba gushyiramo agashyiramo igice akiba akamanuka kandi hano hantu urabona haramanuka ahubwo amahirwe abantu bose bagize ni uko yarebye hano iyo ukomeza imanuka gutyo umuhanda ibimaze abantu bose ndumva ngewe aricyo kintu naba navugaho ku byabaye cyane cyane wenda nko muri aya masaha abashoferi baba banashyushye no mu mutwe harya ikiyo feriyamu iyo udashyizemo feriyamu wumve ko igiyemo oya ntabwo usanga feriyamu iyo ushyizemo umenya ko igiyemo hari igihe bitewe n'uko uri kumva wenda ushaka kugira gukemura beze zawe hari igihe ushyiramo wihuta kandi imodoka yari iparitse nabi dore iparika ahangaha burya ni uko ubitisha abantu benshi cyane cyangwa kuba itagize umuntu yishyuraniye imana ijya yibera irindira abantu gusa ni mu gihe kugeza ubwo twakubukaga ahabereye impanuka amwe mu makuru yari amaze kumenyekana y'abakomerekeye muri iyi mpanuka akaba ari abantu umunani ndetse na moto imwe yangijwe n'iyi modoka Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali naho mu karere ka Ruhango umubyeyi aratabaza ngo nyuma yo gukubitwa n'umugabo we ngo amuziza kuba muca inyuma nyamara ibi uyu mubyeyi arabihakana yivu inyuma Mahoro Samson aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Rwoga ndahazwi cyane nko mu Ishabonya umugore witwa Uwitonze Louise aratunga agatoki umugabo we guhora amuhoza ku nkoni maze ngo agakubitwa kakahava ahora akubitwa n'umugabo we ngo amubeshyere yuko ngo amuca inyuma maze ngo agasambana nyamara y'umugore w'agahakana avuga ko ngo iby'umugabo we amutunga agatoki yuko ngo amuca inyuma atari byo ariyo mpamvu ngo ahora akubitwa umunsi ku munsi nyamara ngo yaregera inzego zitandukanye ngo ntizigire icyo zimumarira umunyamakuru kuri BTN TV akigera muri uyu mudugudu yahasanze inteko y'abaturage iri kwakira ibibazo bitandukanye mu gihe twiteguraga kubaza umugabo w'uyu mugore uhoza inkeke ku mugore we ngo amukubita twaje kumva ahubwo ari gutanga ikirego mu nteko y'abaturage avuga ko ngo kuwa gatanu w'icyumweru cyashize yongeye gufata umugore we ari kumuca inyuma ngo aho yazanye umugabo witwa Bizimana Fideli maze ngo akamusambanyiriza mu rugo rwe maze ngo yahagera umugabo witwa Mwikarago Vicenti ari we nyiri uyu mugore ngo yaje gukubitwa karahava akubitwa n'umugore we ndetse n'uyu mugabo wari waje kumusambanyiriza umugore ikibazo mfite ni umugabo uhora unkubita kandi we bamaze kuba umukecuru ikibazo mfite ubu ni uko ahora unkubita ambeshya ko nsambanye kandi nasambanye ntabwo nawe mfata ku buryo twanaburanye twabyaranye imbyaro umunani hariho barindwi ikibazo mfite ni icy'umugabo unsambanyiriza umugore ku manywa y'ihangu ijoro ryose tukaba umugore banyirukana mu rugo mfashe inshuro zirenga igihumbi nsambana n'abaturage bose barabizi umugore iyo mubajije we n'uwo mugabo we ni ukunkubita none umufashe nka kanga w'umugore wawe inshuro zirenga igihumbi kuva twashakana icyo ni ikirego mbwira abaturage biba ku manywa y'ihangu ntibiba n'injoro nimba ari n'injoro ari ku manywa hose biraboneka Uwitonze Louise yahakanye yihanukiriye mu nteko y'abaturage avuga ko ngo nta na rimwe araca inyuma umugabo we avuga ko ngo umugabo we yigeze kumara imyaka 13 aba mu gihugu cya Uganda ariko ngo kuva yagaruka abana umunani ngo yasize barabyaranye nibo ngo yamusanganye akavuga ko ngo ibyo umugabo avuga ko ngo amuca inyuma ari ukumubeshyera bavuga yuko nasambanye n'umugabo witwa Fidele kandi uwo mugabo ntanaheruka iwacu tugeze mu buzukuru yaje ava mu Bugande yasanze mfite abuzukuru batatu ashaka ko rwose bandenganura kuko ko mwebwe mu bantu kandi yarahereye kera nkubita mu myaka 17 nashakiye
ankubita buri munsi. Naho ku ruhande rw'umusaza witwa Bizimana Fideli utungwa gatoki n'uyu mugabo ngo kumusambanyiriza umugore yaje kubihakana, avuga ko ngo atigeze abafata, akavuga ko ngo nimba bishaka yazegera abaganga b'inzobere maze ngo bakabapima ngo bakareba ko atabeshyerwa. Uyu mugabo arambeshyera ibintu ntabwo bigeze bibaho n'umunsi umwe. Ngube ko ndogore umugore ngo ngo kwita wambwa inde umugore we niba yahari iyo ntabwo twigeze tubana n'umugore we ko wambeshya ko umusambanye niba yemeza ko twasambanye. Hari inzego zibishinzwe gukurikirana bene nk'abadogiteri n'iki yose bazatanga amafaranga baramukoze bamaze kumurongora umugore Fidele abarinjiye ati mbese mbi turongora abagore mukanadukubita barafatanye nk'uko abibabwiye. Ndavuga nti rero aba ni abavandimwe wijyamo kuko ntuzi aho bahurira bagira Fidele ikintu yavuze numva rwose niyo ngiye ngisubiremo yafatise ubwa mbere murongora. Umwe mu bana w'aba babyeyi bombi atunga agatoki se umubyara yuko ngahoza nyina ku nkeke amukubita amutunga agatoki iki cyaha cyo kumuca inyuma. Papa ahoraka adukandamiza kuva na kera, papa kubita mama kugeza n'ubwo yamutoteje kugeza aho amubeshye yafatanyije n'abaturage baramutse rwose barahajemo intege nke we n'ubwo ndavuga ko agomba kumwica nta kabuza. Nubwo nijugo ninjye nahamaga mu kwa site ndamubwira ati kandi ariko se mana ko nkurugiye inshuro zigeze muri enye niharamuka aguye umuntu ugira ngo hazagumwe, ntabwo hazagumwe kuko nabo bakubwiye ngo nyoko arapfuye wamanuka n'umujinya w'indenga kamere mama ntabwo asambana. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Rusiribana Jean Marie Vianney wahakanaye amakuru yuko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango batigeze bamenye byinshi ku by'iki kibazo, gusa kuri ubu yemeza ko ngo bagiye kubikurikirana hafi iki kibazo kikaba cyakemuka hakiri kare. Nibyo nari nkubwiye yuko ubwo tubimenye nk'ubuyobozi bw'akarere tubakurikirana tumenye amakuru, ariko ubu wasanga ubuyobozi bw'akagari bwarabufashije kugira ngo tutavamo n'amakimbirane ashobora kubyara urupfu. Ariko ubwo turabikurikirana tumenye icyo dukwiye kuba tubafasha kugira ngo ikibazo cyabo gikemuke. Ibi si ibintu bisanzwe kubona abantu bakuru nk'aba bagirana amakimbirane yo gucana inyuma. Vise ni Mwikarago n'Uwitonze Louise babyaranye abana umunani, ariko haje gucamo igihe bagirana amakimbirane yo gucana inyuma, naho umugabo utunga agatoki mu gukomeza gusenya uyu muryango akaba ari musanzire w'uyu mugabo. Amakimbirane nk'aya iyo adakurikiranwe hakiri kare ngo akemurwe n'inzego z'ubuyobozi ndetse ngo yunge n'uyu muryango akunze guteza ibibazo bya hato na hato bishingiye ku makimbirane kunze no guteza impfu zitunguranye. Iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu karere ka Ruhango mu kagari ka Rwoga ndahazwi cyane nko mu Ishabonya mu ntara y'Amajyepfo. Kumirizi mu karere ka Gatsabo mu murenge wa Gisozi aho mugenzi yakubiswe mu taximen wari umucuye mu masaha y'ijoro. Reka byinshi kuri nkuru tubaze mugenzi wacu Jérémie Iradukunda. Ubwo Mbarushimana Jean Damascene usanzwe utwara taxi abazwi nk'abataximen ngo yaje gutegwa mu masaha ya nijoro n'uwitwa Serije Cyubahiro amusaba ko amujyana aho atuye mu mudugudu wa Nyakariba mu kagari ka Musezero umurenge wa Gisozi. Bagezeyo ku isaha y'9 n'igice aho kugira ngo uyu musore amwishyure ahamagara abandi basore babana mu gipangu baramuhondagura bamugira intere kugeza ubwo twageraga muri aka gace mu masaha ya mu gitondo tugasanga n'ubundi uyu Mbarushimana aracyaraha nk'uko adutangariza ibyamubayeho. Natwaye umugabo witwa Serije Cyubahiro, noneho tugeze aho mugeza yanga kunyishyura, noneho atelefona n'abari n'abasore babana uwo numvaga ahamagara n'uwitwa Jacques, noneho baraza bagera ku modokari kubera ko twari twabanje guhumba iyo umuntu atari gukwishyura amubaza uburyo ari bukwishyure. Ubwo noneho atangira guhakana atangira no kumfata, mfashe rero nawe ndamwiyaka mu gihe muri humuri ayo Rwaserera abo babana babaraje bahaje babiri, ubwo nawe turarwana
bandusha imbaraga nyine bankubitira hasi ibigeri n'ingumi mbese icyo yarashoboye cyose yakenyeye ora niko nkokora zombi kandi ni imigeri ba n'umumbavu n'umugongo. Uyu muturage akomeza yifuza ko ngo yarenganurwa ngo dore ko imbavu bazivunaguye mu mugongo ndetse n'ibindi bice ngo birimo kugenda bimubabaza bityo ngo yakorerwe ubutabazi bw'ibanze akaba yavuzwe. Cya mbere ndumva ameze nabi. Ikindi kandi ni ukwishyurwa igikorwa cya nyina. Ubona kwishyurwa ibyanjye byangiritse, telefone yangiritse. Ku ruhande rw'abaturage baje kumutabara mu masaha ya nijoro batangarije BTN TV uko basanze byifashe ndetse n'icyo bahise bakora bakihagera. Induru ziravuga ndetse n'abaturage tuje gutabara usanga umugabo azanye umugenzi yari umutagisi meni usanga bamunize afatikanyije n'abahungu babiri barwanaga mu gipangu baramuniga umugabo avuze induru twese tubyuka tuje gutabara nanjye rero mbyutse nje gutabara nasanze nanjye ubu ngubu wari umwe nanjye n'ubundi mu banyambuye kuri nanjye mbura akazi ka tagisi mo icyo kibazo cyo batinganye n'ubundi niko bateye igihe cyose umutinganyi bazamutwara ntiyifuza kwishyura ahubwo bayumva yatwara n'utwo abandi ariko bakujyanye uri umuntu w'umunyantege nke ntabwo barakwambura abatinganyi mbese umuntu yapfumuye amaherena ku zuru atari umutinganyi ari umuntu w'umugabo akisukisha direde z'abagore n'ingendo n'iy'abagore ni gute atari umutinganyi binagaragara n'igihe cyose n'inda ya bagenzi babo barabivuga nuko nta nda iri hano imuzi ngo bayibaze wumve ko itavuga ati turamuzi. Uyu musore witwa Serije Cyubahiro yahise yirukira mu gipangu ndetse yanga no kuvamo kugeza ubwo inzego z'umutekano zahageraga zikamusaba kuba yafungura nabwo akabibamba bakifashisha imbaraga niko guhita bamusohoramo bamupakira imodoka y'ubugenzacyaha ribu bahita bamujyana ahabugenewe. Aba baturage bavuga ko ibingibi byakoreye uyu mutagisimeni ngo ari agahomamunwa bityo ngo yagakwiye kurenganurwa ngo dore ko nubwo abamukubise ari batatu ariko ngo byarangiye bajyanyemo umwe bagasaba ko ngo n'abandi bafatanyije n'uyu Serije Cyubahiro guhohotera uyu mutagisimeni nabo ngo batabwa muri yo. Bagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'ibanze wo mu murenge wa Gisozi gusa n'ibyadu kundira ngende Jehami iradukunda. Iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aho bamwe mu baturage bature ndetse n'abagabo bafite abagore ndetse n'abakobwa bakora mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro mu karere ka Rutsiro ndetse na Rubavu baravuga ko ngo bahangayikishijwe no kubona abagore ndetse n'abakobwa babo basambanyirizwa muri ibyo birombe. Jacques Tuyishime. Ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu na Rutsiro bafite abagore ndetse n'abakobwa bakora mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro bavuga ko ngo bahangayikishijwe no kubona abagore n'abakobwa babo bari gusambanyirizwa muri ibi birombe. Mu gitondo umukobwa ari kujya gukora mwako kazi nashira ngo amezi abiri ngo umukobwa ngo aratwite urukumva icyo ngicyo ni ikibazo umwana nazi se na nyina yapfuye kumva gutyo bahuriye iyo ngiyo icyo ni ikibazo nawe ugomba kugikurikirana muri nk'abanyamakuru. Icyo twumva ni uko tubona nyine ngo abenshi batwara madamu Kinombe nyine njyewe umukobwa wanjye aza afite inda ndamubaza ninde mundu wayiguteye umwana abasha kumumbisha amumbishe noneho tugiye mu nama mu mudugudu ubwo abanyabuzima nushinze daso ku murenge kuri donateri w'umurenge araza arambaza ndafata umwana atwite twoga benshi bari guterwa amadabyo nibyo kandi ni ibintu tuba twirebera nk'amaso byo nibyo. Bakomeza bavuga ko ngo bashengurwa no kubona umwana w'umukobwa wasamanyijwe agaterwa inda ahita yirukanwa n'umukoresha we aho kumufasha akazabyara neza ndetse no kugaragaza uwayimuteye. Nyiri Kinombe iyo yumvishe ngo Kinombe cye cyagiyemo kino kibazo abandi bakobwa bagenzi bakabagezaho nk'ayo makuru umushengeri wabo ahita ababwira ati mwe mugiye iwanyu nuko nakundi kuntu nabigenza. Bakomeza bavuga ko ikibazo cy'abana b'abakobwa bari guterwa inda muri ibi birombe ngo gihangayikishije. Gihangayikishije urabona ngo umwana wawe w'umukobwa agiye gukora mu Kinombe ukabona azanye umwana utagira se urabona atari ikibazo. Ese wabona nk'umukobwa wavuye ngiye azanye inda kuzanira inda aho ngaho wavuye wabyishimira. Nuko mwa hari benshi bavuga ati wowe inkendo runaka hari n'ababihishe.
Amubaze agaceceka, amaze inda guteye inda agaceceka. Ese wabigenza uti? Nanone BTN TV iganira na bamwe mu bagore n'abakobwa bakora muri ibi birombe bishukurwamo amabuye y'agaciro badutangaje kubivuga n'abaturage nta kuri kurimo ngo ahubwo ari abatishimira iterambere bamaze kugeraho bityo bagahitamo kubaharabika. Ibihuha bavuga ni ngo ku badamu cyangwa se abakobwa bakavuga ko batererwa madamu mu binombe mu masimu, ariko twasanze ari ukubeshya. Ngo mu bigaragara nta impamvu abadamu batazaga mu binombe nuko iryo harabika ryahabaga, cyane cyane ngo ku bantu b'abagabo bakavuga uti umudamu wawe kuba agiye mu kinombe yabaye indaya byarangiye. Ariko tukimara kumenya ko iryo harabika ritariho, niyo mpamvu abadamu nabo bivanye mu bwigunge baza gukorera amafaranga. Nanone BTN TV iganira na Nsengiyumva Moise, umwe mu bayobozi b'abashoramari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri bimwe mu birombe byo mu karere ka Rubavu, yatubwiye ko bivugwa n'abaturage byigeze kubaho ngo ariko ubu bisigaye ari amateka. Bumvaga ko bari gukorana abadamu babo bari gukorana n'abagabo, ko nta kindi babagiyemo, babagiye mu mushinga w'uburayi. Ariko ubu rwose birigenda bikemuka, nta kibazo gihari. Tubamara impungenge n'urugaga rw'abagore ku rwego rw'igihugu rwifuje kuza kubaba hafi kandi bagakorana. Icyo dusaba ni ugusaba umutekano mu kinombe mu kuzimu, bagashyiramo polisi cyangwa se abashinzwe umutekano ndibangize abagore bacu n'abana bacu. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Reka mbashimire mwese mumukurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Ferdinand wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma, naho njyewe ndi Maripa Niyonkuru. Mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.